No much you say it a heart. Buriya ni cya kindi amazi rero akagira ngo boom bigatuma iki gicuma kigibere gicuma n'igisawe cyubiseho bigatuma haza iyo son boom boom no kubikunda y'umuntu abikunda barabivugana ariko rero nabisanze wacu kabisa papa yari umunidi mbyiko koko cyane kandi wijwe ritagira ikintu risa iri ya korari Kigali yaririmbishaga mu kiriziya buri cyumweru n'imyitozo bakoraga bayikoreraga imuhira nabikuriyemo ntya ndi umwana jero byantoje nanjye kubikunda noneho bana kubikunda urabivukana kubikomeza no mu mashuri na yose kaje nibyangoye nari nifitiye amatsiko nari umiwe ho ntungutsemo yajeje Bonye umwana wajyanye muri bombo nyinshi cyane ariko. Banyereka ngo mapiste ngo hano hari piste hano hari yindi hari ntari yindi hano hari yindi ugashyiramo ijwi rimwe ugashyiramo irindi apaye yamajwi yampezemo yose ngiye kubona aho nyakira. None barangize bakayahuza. Okay. Nabyaga mvuga ngo wantuza muri studio nkabamo. Sige mvamo. Sige ho corona. Kudufatanya n'icyo kintu nabakunda kandi yemeje gukora ntabwo nahindura rero ngo nuko nagiye iburayi cyangwa muri Aziya cyangwa muri Amerika aya navuga nashakaga kuririmba ikinyarwanda mu njyana y'ikinyarwanda muri gakondo yayo kugira ngo ikinyarwanda tugisigasire kuko nari maze kureba hirya no hino mbona turi impunzi nyinshi cyane turi abanyarwanda benshi bari mu mahanga turahabyarira ngasanga ni tutakora ibyo uretse ko nisanzwe nshaka nkunda kwiririmbira ariko rero bitarimo ibyo mbese ibyo bintu byose byatumye mbigumaho yego byari ibyo kugira ngo tukomeze umuco wacu twe kuwutakaza n'abana bacu bavukiremo hari n'uwambwiye ngo yabyumvise byose kandi nari naririmbye indirimbo ikomeye cyane amagambo akomeye y'ikinyarwanda nuko wowe n'umugore we baraza barambwira ati wirirwa udusobanurira twabyumvise byose kuva ku murongo wa mbere kugera ku wa nyuma urumva rero ko indirimbo uburyo bwo kumvikana kwayo ntabwo bigomba kumenya ururimi ugize imana nanjye hari izo numva nkazikunda cyane z'inyamahanga numva nshaka kumenya icyo bivuga neza ariko ntibiba byambuje kuzikunda mba nabanje kuzikunda kugira ngo nifuze kumenya icyo zivuga mu ndirimbo habamo ijwi ry'indirimbo hakabamo injyana yayo hakaba abantu babyumva bagasa n'abashaka kumva icyo uvuga kandi batumva ururimi ikindi rero nta mpungenge nagombaga kugira kuko natwe twarimbye igifaransa turirimba icyongereza tutakizi barakiririmbaga natwe tukagikunda kandi tukakiririmba ikindi rero nacyo ni ukwanga ko twihererana ibintu ngo n'abandi be kubimenya abazungu nabo bamenye ko dufite umuco wacu dufite indirimbo zacu dufite ibyo tuvugamo muri mu kinyarwanda cyacu ubwo rero se kuvuga ngo sare yabaga irimo abanyarwanda gusa ntibishoboka yaba irimo n'abazungu bityo ukabona rero ko ari ibintu bikunzwe tugenda tugira amaspectacle menshi ariko hagati aho n'abanje kwiririmbira ndangije nkoraga agatorero gatoya kitwaga Inyange ariko si gato cyane kuko yari iya mbere ibayeyo y'abahungu n'abakobwa abazenye n'abahamirizi n'abaririmbira igihe rero nabyo dukoramo n'abungabo wo kuririmba bakabatera tukaririmba indirimbo zitagomba kubyinika ntabwo ari ngombwa guhora umuntu yateye hari imbyino zibyinwa hari n'imbyino ziririmbwa bityo noneho rero bityo abantu bagenda babishaka abantu babikunda n'andi matorero avuka n'andi matorero avuka bumva ari na abagiye babivuga numva nakubwira ngo ikise bavuga mu gifaransa ngo city music fine ntamenya mbivuga ngo kimbi kinyarwanda mbese ko ari
distingué, je ne sais pas de traduire ça. C'est un ami qui nous a dit que nous avons dit que nous avons dit que nous induru bakumva ko harimo poésie et inspiration. C'est ce qu'on avait fait avec la richesse de Nyarwanda. Oui, oh, je veux bien hano barabyiruka abana bagakondo nyagakondo barahari pe kuje baranyegera nange nkabasanga nange nkabashaka turi twa turi kuri terasa hanga bambwe nkasanga arimo abana babasizi pe bato kandi cyane hakabamenya guhimba indirimbo hakabamenya kuziririmba neza cyane nta mpungenge mfite nari ngise ufite kera ubuzarashize tarashize barahari ariko rero babona abahungu bahamiriza hanze aha ngaha rero babona abakobwa babyina bagashagirira nk'abantu ba kera wari wabana bivuga abavuga amazina y'inka n'amahamba abababa nanana ntabwoba nta mpungenge icyo dukora ni ukubikomeza ni ukutabireka icyo dukora ni uko abantu bakuru begera abana n'abana bakegera abantu bakuru basanzwe ari abahanga turabafite bakuru turabafite ba Muyango turabafite ba Maria Yohani turabafite ba Masamba bibaye uburyo tubishoboye bishobotse ariko kugira ngo bishoboke rero nange mbimaze imbibanze b'iminsi mfitemo babita ino nova mu byite imishinga hari cyane igihe kirekire cyane narabutanze muri ministeri y'umuco kuva kera ku baministeri benshi cyane ariko simbone byitaweho byari ibintu rwose byajyaga kumagurutsa nka singira undi murimo nkora ibindi byose nkabihagarika haza nka ariko hagomba ahantu umuntu akorera ntabwo umuntu akorera mu gasozi ntahahari rero ntaho dufite nta rugo dufite nta buri nzu y'umuco dufite tugomba ahantu duhurira ndetse abantu bahurira mu gasozi ntishoboka tugomba inzu y'umuco iyo nzu y'umuco ikabamo ibyangombwa byose by'amajwi by'ibicurangisho by'iki mbese nk'inzu y'umuco nyine tukagiramo kandi n'umwanya wo gukora guhura abatoya bakadusanga tukabigisha iki n'iki niba hari icyo bakeneye gusobanukirwaho cyangwa gufashwamo kugira ngo hari umwana abana bajya baza hano bakambwira jyewe ngeze aha ndashaka iyi ndirimbo ngigeze ariko ndumva nabuze amagambo yo kuvuga ahagana aha ngo numve ko byumvikanye icyo gihe ubwo hari ahantu turi dushobora kujya bakaza kureba uwo ari we wese ari jyewe ari Masamba ari Muyango agafasha umwana umwe umwe wese ubuze uvuga ati jye nizeye kanakanizeye na kane ariko ngira aho musanga aya masaha n'aya muri iyi nzu iyi kandi ibyangombwa birahari nta kiri kigomba n'iyo nzu nicyo cyonyine naho twebwe abakuru turahari kandi n'abana badushaka barahari nta kindi kibuze tubuze inzu muri iyo nzu rero mvuga ntabwo ari byo guteraniramo gusa ngo abantu baririmbe iyo nzu irimo sekretariya irimo ibyuma byumva indirimbo zo hambere za kera uwaba azitunze wese ku gasete cyangwa ku gasete cyangwa se nizo twajya gutarura mu gasozi aho hose hirya no hino bakazumva bakandika amagambo bakazisubiza kuma CD neza mu buryo bwiza bakandikaho amagambo yayo n'uko zitwa ibyo bikabaho bikaba umutungo w'umuco wacu bikabikwaho urumva harimo amagambo harimo amajwi yazo harimo n'aho bizikomoka ni nka kamizi ariko si nka kamizi gamama ni byinshi cyane ni byinshi byo rero birimo ibyo ngibyo nabyo ibindi najyaga nifuza n'ubu nifuza si ko wa mugani nta nzi ukuntu byagenda habayeho icyo kintu gituma abantu baba hamwe kugarura moduri iningiri ingoma za kinyarwanda izi ngizi z'umurangi n'izindi zose z'amakondera urumva umuntu tugakora orchestre yabyo gusa hatarimo twakabya tugashyiramo nka piano yo gukurikiza kuko byerekeranye na son n'amajwi na ton ntabwo ari cyane ariko ni ukuri nk'ibyo kubera iki tugomba kujya gutira ibyuma by'abazungu
kandi dufite ibyacu tubuze iki dufite amakembe dufite iki hari umuzungu dukorana hariye Chris Yoris ahure mu nyungu arusha abanyarwanda gukoresha ibintu byabo twaririmbanye indirimbo hari zo nari dufite nyinshi n'ikembe simbi no mwirongi nako na ego bafite imsisi nayo ego emyirongi mwirongi nyamwirongi yego akoresha ibyo umuduri n'ingoma rero z'ikinyarwanda ni nka cyose cyusa cy'umusore cyusa tindi hakaba agakembe kamwe gasanzwe hakaba n'ikindi gikembe yikoreye ashyira mu birenge akajya agira ifite ibi iramere binini cyane noneho bikaba basi yacyo yayo afite n'ibindi bintu byo kuzana nk'ibesani irimo amazi agafusana urabona igisabo gikase mu kabiri akacyubikaho akafata utuntu tutugoma ya twoturishyo ariko yashyizeho nk'akantu k'agatambaro kugira ngo byorohe ijwi ryo rye kugira akajya no mu cyusa irahari burya ni cya kindi amazi rero akagira ngo boom bigatuma iki gicuma kiba ari igicuma n'igisabo cyubiseho bigatuma haza iyo son boom bam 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 ah mu biri mu frama rwose ariko mu muhanga cyane mwirongi wa muri mutsiri mukoga ni mutsiri ye akavuza mwirongi ukagira ngo ntumushumburi hano hano igarama by'ubuganzi wacu aga niyo vuza mwirongi kuri yabumva wibwira iki ati kintu mba numva ndi mu bigarama by'iwanyiyo wari wahagera zashwi habe n'ikirenge muri Afurika narimo ariko urumva bifite ukuntu bigenda mu mutwe w'abahimbyi nk'abo ngabo turakorana tukabakoresha tugakora amakonseri aho batigeze bagera ibintu nk'ibyo bakamenya kwiga indirimbo bakayinonosora bakamenya ucuranga gitari bakamenya ucuranga uvuza ingoma bakamenya n'igihe ari buzire n'igihe undi ari buzire na basi aho ari buzire abikiriza igihe bazira n'uko bitangira ibyo byose ni ishuri barabyiga icyo gihe baba babyiga bakajya kuri scene bakamenya ukuntu bagomba kwifata bakagomba kumenya ko bagomba kwitegura umukino igihe kirekire atari ugupfa kuvuga ngo uyu munsi turavuga ngo tuzaririmba iyi n'iyi hanyuma tugende tujye kuri senda tujye kubwira abantu baje byazanye ibintu bidashyitse bitari ku murongo bisobanya binyuranye ababyina nabo kugira ngo bagire amakoreografi imidiho imwe bahuze yego abacuranga nabo bahuze abaririmba nabo bahuze utera nawe yamenya igihe aterera n'igihe arekera abandi bakikiriza nibyo biri muri uwo murongo n'ubundi kuko ariyo arizo inshingano zacu z'iyose kayi Rwanda nibyo ni ugukwiza umuco ni ukwigisha abana aba urubyiruko tuvuge ni ukubikwirakwiza mu yandi mahanga bakamenya umuco wacu ni ukubisangira nabo bityo ariko ibyo byose bigomba kugira ahantu bihurira nta muntu uba mu gasozi atagira urugo n'utwo twana twahaza nicyo kinyarwanda cyakwigwa turarifite ishuri mu Bubiligi dufite abana bitwa itetero njyanjye kubigisha uturirimbo tw'utunyarwanda ubundi hakaba umuntu wiyemeje kubigisha amagambo y'ikinyarwanda noneho byagera nk'igihe cyo gukina dutanze umwanya wo kugira ngo bikinire tukajya tureba ko bo hagati bavugana ikinyarwanda kandi cyo kubiga gusa ngo bandike ibyo nabyo rero bikwiye gukorwa ahubwo byari bikwiye gutangira amashuri matoya hano kuko abana b'abanyarwanda basigaye babyiruka batazi ikinyarwanda pe na busa kandi bari mu Rwanda ari nkasuko rero aho ngabo baba mu mahanga narahaye ndose imani irema ye hari n'abo twabiganiriye ariko atari kuvuga ngo barantumye uretse twahirwa yarabimbwiye ati rwose narayimubajije akiriho twahuye asigaje nk'umwaka cyangwa ibiri ariko atararwara nabwo bwa mbere indirimbo ze nari nzize kuva kera ndi umwana tuziririmba mu rugo n'ahandi tukazikunda kuko zihimbize neza cyane noneho rero ubwumva igihe
cyama kasete n'amasede ba yaratakirimo ibyo byo kuririmba yaririmbye akiri umunyeshuri hanyuma arabireka ati nakwitanye n'ubuzima bwe bwo mu buhunzi wa mukobwa urona urambaza usati ati ibyo byo kujya gufata amajwi n'iki ntabwo nabitekerezaga ati nemwe nandi matorero ntabwo mbese wabonaga bitariho ndavuga rero zari bari ku ndirimbo zawe nke shatu cyangwa enye nzi neza nkunda uretse ko nazizize zose nzizi mfata amenye rero ndazikora kuri iyo CD yego n'undi rero witwaga Rwirangira nawe abo nabo nahisemo indirimbo zabo kubera kuzikunda ko zihimbitse neza abo badamu bajyaga baza kunyisurira ahantu nari ncumbitse basinze uko babimenye bo bakajya baza bakiteramira kuza rero abana bizira nka mu gitondo cya kazinduka nabyuka ngasanga bicaye aho ngaho kuri terasi bukeye ndabitekereza niko kuko ibintu bizapfa ubusa haya ndababwira numva rero ngiye kubajyana muri studio babacheka indirimbo muzitekereze nk'esheshatu nibura izo muziko zikomeye izo bita za mpundu ziwabo zikomeye mbese tugende muziririmbe noneho mbakorere CD namwe muyitunge turagenda nkajya mbagira nkajya ngenda nkabajyana aho ngaho ko aho muri iyo studio hari hafi y'aho ngaho Kacyiru tukirirwayo bakaririmba indirimbo imwe ejo tugasubirayo bakaririmba indi bityo urabizi ko biba biruhije ibintu bya kwi ntabwo ari gupfa kubikorera rimwe ngo ugire urutya nkufashe itiye ibintu mu muhanda nuko mbakorera CD rero mbahama mwego nabo bicuri buri wese mu CD ngo bicururize bumve ko hari ikintu cyabo kivuyemo bo studio nayo nazishyuye evidama ariko byari byanjye byo kubyifuza gusa kubera ko numva ko pfusha ubusa buteye agahinda rwose ndatekereza ko ari iya mbere kuko bwari ubwa mbere na agakasete nakoze kera cyane muri 81 iyo rero sinzi ukuntu yagiye nk'iki nk'iyo umuyaga uhushye irakwira abantu bakajya banyandikira baturutse mu bihugu ntibigeze nkeka ko hari umunyarwanda urimo batangira kugenda bazitumira nuko rero namenye ko banakunda ikinyarwanda cyabo cyane yari iriho izihe ndirimbo da ni nyinshi ni 11 gusa namenya nkubwira ngo yarimo igikobwa njye nkwingihinge igikobwa ngo hende iyo harimo na nihira yindi harimo nyinshi n'ikizungerezi kirimo n'ibihangange birimo urabona mu buryo bakora muzika ni kwinshi cyane hari ukubikunda ukabishakira uburyo byanze bikunze ntawe ugomba kujya gusaba ibyo ari byo byose hari kuvuga ngo urashaka kuba sitari mu gitondo ati genda ushaka kuba sitari tu murumva cyangwa undi akavuga ati genda urashaka kuba ngo gukizwa n'umuzika ntazi kuririmba aribwira ngo ntabwo bikomeye ndagewe nzaririmba iki n'iki n'iki mvuge icyo ari cyo cyose kiriya giti cyangwa icyo ari cyo cyose hanyuma ngo hateye ibyo gusaba yagira ngo ni ibiki n'abaterankunga yego ibyo byarabaye barabanza wenda bakabakorera na publicite ari nka usine cyangwa se bucepa nka Bralirwa cyangwa ikintu nk'icyo cyangwa bakababwira ati genda ushobora kuririmba indirimbo yamamaza nuba nubyo ntibambaza ngo biterwa n'iki n'abana bashize isoni baratinyuka bakavuga ibyo bakibaza ngo nibyo biri bushimisha abantu babagurire niko ntekereza kubibwira ariko ni amafuti amafuti nta burere burimo nta muco urimo n'abo ngabo bazihitisha batabanje kuzireba sinzi uko bimeze ntacyo nabivugaho rwose ibyo bitangiye uvuga ngo urashaka kugera sukise ni ukuri ntabwo ubigeraho cyane ikintu kidaturutse ku rukundo rw'ikintu ni uko impano imana yakwihereye wowe ubwawe bifite impamvu oya impamvu rero turuza ibishyimbo cyangwa ibijumba rwose
naho rero byo kuvuga ngo ugiye gucuruza muzika utarigeze ururimba utabyize utabikunda ubwawe ngo uvuge ari byo kunze impamvu ya mbere nuko nuko bisangira icyo wowe ukunze nabandi bantu utangiye gutumbereza byerekeye amafaranga harababigeraho kubera ko bafite bene nk'ibyo by'ibigambo bavuga bazi ko bikurura abantu enda akaba afite nayo mafaranga wa mugani yo kushora muri ibyo akaba ariko afite naho azabigurisha